Satanji. None se ninji. Oya, tangira ko kano ko ninji. Amafaranga. Ibita abanya amafaranga ya kugenda gute. Turaburara, ninde burara. Ni simamana mbakwitanda rero. Mahira abana. None se ninji. Tukumwe nande. Na mota. Ni zaba kuki. Amafaranga. Ngari mbatwumbe. Mani mani de kandi mani de.
Yes, nongeye kubasuza kandi nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel ya Munyarwanda People Empire. Murabizi ko nandi mwakura amakuru ari trend abinyana cyaracara hijya no hino muri kino gihugu cy'u Rwanda uretse no kuri People Empire. Munsi rero twinjiye mu myidagaduro, uko mubibona rwose hari umusaza wadususurukije cyane, uko mwakomeje kujya mubibona mu ndirimbo yagiye aririmba anacuranga n'icyo bise iningiri. Yatubwiye ko uyu atari umuduri ahubwo ari icyo bita iningiri. Umusaza rwose ubikora neza cyane, uko mwakomeje kujya mubibona. Uno musaza yanunguye cyane. Ubwo nayo nibereye mu kazi gasanzwe, apana akazi k'ubunyamakuru ko mubibona. Nanyuze ahantu nsanga arimo aracuranga ku giceri cy'ijana, rwose ibintu bitangaje cyane. Akaba yacurangira abantu bakamuha igiceri cy'ijana. Nyihagera rero nabonye uburyo ari gucuranga, mbona ibintu byoshye. Nanjye ndamubwira arancurangira rwose, kuko kubona ndavuga ati ndaza kwereka aba people banjye, abantu banjye, murihe muze muri umusaza, ushoboye, umusaza ufite impano. Aka ikintu nahise nibaza, guys, nahise nibaza ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ndavuga se wa impano nk'izi ngizi zitagira uburyo zajya zisapotingwa nyine tu. Abantu bafite impano nk'iyi urabona afite indirimbo, abantu benshi bakomeje kuya bavuga ati buriya bira bintu ari bararirimba umubwenga bisubiremo, ntabwo yabisubiramo. Ariko byaje kugaragara ko ibintu aririmba ni indirimbo aba yarahimbye, arongera akayisubiramo yose uko imeze. Kibaza kucyayi abashoramari batagenda bafasha abantu nk'aba ngaba, nk'uko bafashe Gisupusupu muramuzi, nawe yazamutse gutya acuranga. Sinzi nimba nawe ari iningiri cyari umuduri, ariko nawe yaracurangaga nyine nk'uko bakamuha ibiceri agira amahirwe abona sapoti arazamuka. Nkibaza kuki hatabaho abantu bagenda bafasha impano nk'izi zigiye zitandukanye, ko murumva uno musaza nawe afite impano idasanzwe. Niyo mpamvu nagiye nyimubona mufata aka video gatoya, abikoresho bihagije nari mfite kuko nago nari niteguye. Ariko nyine mwagerageje kubyumva nyine ko ari umusaza ufite impano. Ndagira ngo aba people banjye, abanyarwanda, aba diaspora munkurikira, abantu muri hirya no hino mugiye munkurikira, mujye muri comment mumbwire se uno musaza mwamubona mute, mubona adafite impano? Nimubishaka mumbwire, none nzamusure, mfite ibikoresho bihagije, tuganire birambuye. N'abantu bifuza kuba bamufasha bagafasha uno musaza, nshaka muze kumumagara kuri 0781 31 88, kuko nafashe nimero ye. Ndamubwira ati muze nzakuvugisha, yagira umwami mumbwiye se ngende mukoreshe ikiganiro kirambuye, aducurangire birambuye, dutaramane hano kuri People Empire, munarebe n'izindi mpano zigiye zitandukanye agiye afite, kuko yavuze ko atari ibyo nyine ashoboye, kugira ngo n'abantu mufite umutima mwiza kuba mwafasha uno musaza. Ndabizi ko hari abantu benshi mwurikira mufite umutima mwiza, mwe mwabasha kuba mwamufasha uno musaza, kuko twahuriye hari Kimisagara urenze hari Nyabugogo, uzamuka utaragera kuri Rege nyine, urebye ni nk'aho hari akiri muri Nyabugogo nyine tu. Nagira rero abantu banjye aba people, wake up, mubyuke muze tu fashe uno musaza tumusapotinge nyine tu. Ndagira rero mujye muri comment mumbwire ibitekerezo byanyu, urabizi ko nkora ngendeye ku bitekerezo byanyu. Mumbwire se umusaza nzamuzane dukorane ikiganiro kirambuye. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi kuko tube twa supportinga uno musaza ufite impano idasanzwe gucuranga iningiri. Kandi n'abantu mwifuza kuba mwagura zino ningiri, abantu mwifuza kuba mwagura iningiri nk'iki yarimo aracuranga, yambwiye ibiciro, yambwiye ko ari bikeya. Namwe mumpamagare kuri iriya nimero nabahaye, mumpamagare kuri iriya nimero mbashe kuba nabuza nawe abahe iningiri rwose. Ngaho mujye muri comment mumbwire muzane tuganire birambuye, dutaramire, cyangwa se mumbwire uko muri kubibona. Abanyarwandakazi, ubwo tuzasubira ubutaha, nzakora ibyo muzambwira. Yari wa muhungu wanyu Mr People Imanzi Oji Single and Search, amakuru, ibiganiro, komedi, filime z'urekane zigiye zitandukanye. Nakagaruka hano kuri People Empire, mbabwira ko ngiye gutangira gushutinga filime bita isomo irabagiraho vuba cyane rwose. Turimo turayishutinga, izarimo abastari bagiye batandukanye, mbashishikariza kutazayicikwa. Nimba utarakanda subscribe, kanda subscribe kugira tujye tubana
mu biganiro bigiye bitandukanye ndetse na filime zigiye zitandukanye. Ndabakunda cyane, ciao ciao.